Yo, urabizi se, Nyambo ndetse na Niyori, urukundo rwabo ntago tuzi nimba rwaramba. Nyambo na Niyori n'ubundi urukundo rwabo ruracyagendera ahantu hadashitse. Niyori na Nyambo urukundo rwabo n'ubundi ruracyari mu marembera. Dete mu gihe akegereye Niyori, ntabwo twavuga ko urukundo rwa Niyori ndetse na Nyambo rugifatika. Urukundo rwa Niyori na Nyambo, mwese murabizi ko mu gihe Dete agikururana na Niyori, ruriya rukundo ntabwo rwapfa gukunda. Kandi turabizi ko ibi byose bimwe na bimwe ari Niyori ubyitera. Turabizi ko ibiba kuri Niyori byose rimwe na rimwe ni Niyori ubyikururira. Guys, ese wowe iyo utekereje ko Niyori ubu ngubu tuvugana ari kumwe na Dete, agomeza gukururana na Dete, ese wowe utekereza ko urukundo rwa Niyori ndetse na Nyambo rwakura ndetse rukagera kure? Ese wowe iyo utekereje ko Niyori aka kanya ubu yaretse kuba yakurana na Dete, ubona urukundo rwa Niyori ndetse na Nyambo rutajya hejuru? Guys, ndagusaba ibitekerezo byawe, kandi murabizi ukuntu tubakunda. Niba ari bwa mbere ugeze hano kuri Venke Empire, ndagusaba kugira ngo ube wakora subscribe, maze dukomeze tugendane mu zindi benefits zose za filime yacu Ibanga. Ese guys, wowe kubona Nyambo akomeza kwizera Niyori cyane, kandi Niyori azi ko bwa mbere umuntu wari waba atandukanyije ari Dete, ndetse Niyori akakomeza kwizera Dete, bagakomeza no gukururana, ese ubona Niyori we ibiba mu rukundo rwabo bimwe na bimwe atari we ubigiramo uruhare? Ese ubona Niyori kugira ngo we na Nyambo batandukane, ubona rimwe na rimwe Niyori ataba afitemo uruhare runini? Guys, turabizi ko Dete gahunda y'abafite ni ukuba yatandukanye Niyori ndetse na Nyambo, kandi turabizi ko ibi byose biba biri kuba, ubiri inyuma wese aba ari Ive. Ive turabizi ko ibi byose ari we nyiri imipango wabyo. Kandi Niyori turabizi ko aha tubera akajiji, turabizi ko umuntu watumye batandukana mu minsi zashize ari Dete, kandi Niyori tukaba tubona ko akomezanya gukururana nawe, kandi Nyambo akabimuhisha, Niyori akabihisha Nyambo ko akomezanya gukururana na Dete. Ese guys, noneho murabona igihe Niyori azongera gufatwa andi mafoto bakayashyira Nyambo, ese ubona Niyori noneho azisobanura iki? Ese ubona Niyori hari irindi jambo azongera kugira imbere ya Nyambo? Ese ubona Niyori we atageraho akikoresha amakosa agakabya? Guys, turabizi ko urukundo rwa Niyori ndetse na Nyambo rushyigikiwe n'abantu bose bo muri kiriya giturage, usibye abantu batatu: Ive ndetse na Dete ndetse na Mutesi. Kandi aba bantu bose turabizi ukuntu bamwe banga Niyori bya danger. Turabizi ukuntu Ive yanga Niyori byo gupfa, kandi nubwo Ive yanga Niyori, turabizi ukuntu akunda Nyambo. Ariko se murabizi ko urukundo rusaba kugira ngo ube wahemuka kugira ngo urubone? Ese ni ngombwa kugira ngo ube wagirira undi muntu nabi kugira ngo ube wabona umukobwa ukunda? Ese guys, urukundo ni iki? Ndagusaba kugira ngo wama ibitekerezo byawe, ube wambwira ukuntu wiyumva. Guys, Niyori we aracyarwana intambara yatazatsinda. Niyori aracyarwanirira Nyambo, kandi tuzi ko Nyambo ubwe aramukunda, ariko turabizi ko abari hagati ye bose baramwanga. Ese ubona Niyori afite uburenganzira bwo kuba yagumana Nyambo mpaka ibihe byose? Guys, niba uri umukunzi w'Ibanga rero, ndagusaba kugira ngo ube watanga ibitekerezo byawe, umbwire ukuntu uba wiyumva kuri filime yacu Ibanga, niba uri umukunzi w'Ibanga. Ese guys, wowe kwigarukiye hano kwa Gahima, ese kubona Gahima noneho yafashe imyanzuro zidahwitse, ese kubona Gahima yafashe imyanzuro zo kuba yagira ngo abyara undi, abyara umwana hanze, amuzanire Jeje amurere, ese Gahima mubona umuntu twizeye mbere hose, mubona Gahima agiye gukora igikorwa cya kigabo, cyangwa se Gahima mubona atagiye kwiyandarika birenze? Guys, turabizi ko Gahima ubu ngubu tuvugana arimo gushudikana na Dete za danger. Ese Gahima yaba ari kuvuga ko uwo mwana agiye kumubyarana na Dete? Ese Gahima? Ko tuzi ko ubu ngubu tuvugana ari kugenda akururana na Dete buhoro buhoro. Ese Gahima yaba agiye gukora ishano ku buryo agiye kubyarana na Dete? Guys, turabizi ko Gahima ubu ngubu tuvugana yamaze kuba yinjirira Dete, kandi Gahima arabizi neza ko Dete ari we uri gutesha umutwe Nyambo. Turabizi ko Gahima abizi neza ko Dete ari we uba uri kwitambika urukundo rwa Nyambo ndetse na Niyori. None Gahima ubu tuvugana yamaze kuba yagirana umubano na Dete. Ese Gahima we mubona atagiye kuturumbira? Ese Gahima ko afite umugore, ndetse umugore umukunda, ndetse umugore mwiza, ikintu agiye gushaka kuri Dete kirenze kuba afite umugore ni igiki? Ese guys, kubona Gahima akomeza kuba yigira umuntu utazwi kandi tuzi ko Gahima ari umuntu w'umwizerwa, ese Gahima ibintu byo agiye gukora murabona ari ibintu bihwitse? Guys, nimba uri umukunzi w'ibanga rero, murabizi ukuntu tubemera cyane, murabizi ukuntu muri abantu b'agaciro kuri filime yacu Ibanga. Kandi ikintu cya mbere nkusaba, niba utarakora subscribe hano kuri Venke Empire, ndagusaba kugira ngo ube wakora subscribe, maze dukomeze tugendane mu zindi benefits zose tuba turi kubagezaho umunsi ku munsi. Guys, murabizi ko ubu ngubu tuvugana filime yacu Ibanga yafashe indi ntera, filime yacu Ibanga yageze ku rundi rwego, kandi uzacikwa episode imwe kuri filime yacu Ibanga, uzaba ucitswe ibintu byinshi, uzaba ucitswe filime yose. Guys, urabizi ko ubu ngubu tuvugana Queen kuva bava gufata irembo iwabo ntarahura na Kiramani, kandi na Kiramani we nawe ni uko, kuva yava gufata irembo, bava kumufatira irembo kwa Queen, ntago barahura. Ese murabona Kiramani igihe azahurirana na Queen, urabona Kiramani azamubwira iki? Ese Queen we naza kumenya neza ko ari Kiramani baziye gufatira irembo iwabo, ese mubona Queen we azabyakira neza, cyangwa se mubona Queen azabifata ute? Guys, murabizi ko filime yacu Ibanga ihari, kandi namwe mukunda Ibanga turabizi ko muhari, kandi ndabasaba kugira ngo mube mwadushyigikira mukora subscribe cyangwa se mutanga ibitekerezo byanyu, mukatubwira ukuntu namwe mwiyumva kuri filime yacu Ibanga. Kandi guys, niba uri umukunzi w'Ibanga, urabizi neza ko ibikorwa byose tuba turi gukora mwe tuba turi gukorera. Murabizi ko filime yacu Ibanga noneho yafashe urundi rwego. Ese wowe iyo utekereje ko ubu aka kanya Kiramani yamaze kuvumbura ko bari ababana n'abatari ababyeyi be, ese ubona filime yacu Ibanga noneho yahetse ibute? Ese iyo umaze kubona ko Niyori ubu ngubu yagiye mu mujyi akaba yahura na papa Kiramani, ese ubona papa Kiramani yabyitwara mute? Guys, filime yacu Ibanga ni iyanyu, kandi ikintu cya mbere ngusaba ni ukugira ngo ntuzabure kuri episode iyo ari yo yose ya filime yacu Ibanga. Kandi ikindi cya kabiri ngusaba ni ukuba watanga ibitekerezo hasi aho, ukambwira ngo filime yacu Ibanga turashaka kino kintu ko cyagarukamo. Ese kumaze kubona ko papa Kiramani amaze kwibuka ko Tereza ahari, kandi amaze kwibuka kwibagirwa ko Tereza yaje gushaka umuhungu we, mu gihe Tereza yongera gusubira mu mujyi, mubona noneho papa Kiramani atasara? Ese koko uko Tereza yabivuze yaba ari impamo? Ese Tereza koko yaba yaragurishije Kiramani kugira ngo abone ibyo atungisha undi mwana? Ese guys, mubona Tereza yarabikoze ari umutima mubi umukoresheje, cyangwa se Tereza mubona atarabikoze ari ukugira ngo abone ukuntu abaho? Guys, turabizi ko Tereza ikosa ryo kuba yagurishije umuhungu we, turabizi ko atabikora kugira ngo abone ubutunzi. Tereza turabizi ko akunda abahungu be. Tereza turabizi ukuntu akunda Niyori. Turabizi ukuntu Tereza akunda Niyori, nta nubwo byamushobokera kugira ngo abe yanga Kiramani. Guys, ese wowe kubona filime yacu Ibanga ihishe byinshi? Ese mu gihe filime yacu Ibanga ibintu byose byaba byagiye ahagaragara, mubona filime yacu Ibanga itaba igeze ku rundi rwego? Ese kubona Nyambo nawe akomeza kwizera Niyori ndetse na Dete, kandi tuzi ko abo bantu babiri bose bakomeza kumuhemukira, ese ubona wowe filime yacu Ibanga mu gihe Nyambo yongeye kubona Niyori ari kumwe na Dete, ese ubona noneho byagenda ute? Ese ubona Niyori yongera kuba yizerwa mu rukundo? Guys, turabizi ko ubwa mbere Niyori yizeye Dete, akaba ari we utuma ajya gutandukana na Nyambo burundu. None na n'ubu turabizi ko bari gukururana. Ese mu gihe bigenze bitya, noneho Nyambo akabafatana bwa kabiri, ese mubona Niyori ake kataba karangiye? Guys, Niyori akomeza gufunga umutwe, Niyori akomeza kwicisha amatwi ku bintu byose baba bari kumubwira, Niyori akomeza kutubera akajiji cyane akarenza. Niyori turabizi ukuntu Nyambo amukunda cyane, Niyori turabizi ko nawe akunda Nyambo, usibye akantu k'akadéfaut kamwe agira ko kuba akunda gutendeka Nyambo. Nubwo adatereta Dete, turabizi ko Dete we umugambi mubi amufiteho nta n'umwe wawemera ko atamutendeka. Ese guys, wowe kubona filime yacu Ibanga yafashe indi ntera, ubona filime yacu Ibanga idahisha ibintu byinshi? Ese guys, mu gihe Niyori yahuye na Kiramani, mubona hazaba iki? Ese mu gihe Niyori yahuye na Kiramani, mubona filime yacu Ibanga itazahita ifata urundi rwego? Guys, filime yacu Ibanga irahari, kandi murabizi ko natwe tuyibagezaho turahari. Kandi muri aka kanya ndagusaba kugira ngo tube twaganira kuri filimi yacu Ibanga mo gatoya, dutanga ibitekerezo byanyu, tukumva ukuntu namwe mwiyumva kuri filimi yacu Ibanga. Ese nkwibarije gatoya, ese wowe ubona Niyori ubwenge bwashyiramo mu gukundana na Nyambo, ubona ari ubwenge bw'urukundo cyangwa se ni ubwenge busanzwe? Ese ubona Niyori ikintu cyo akora kugira ngo Nyambo abe yamwizera ari ikihe? Ese ubona hari na kimwe akora? Ese ko tuzi ko Niyori akomezanya kugendana na Dete, kandi tuzi ko Nyambo asanzwe abizi ko ejo bundi kugira ngo babe batandukana ari Dete ubiri inyuma, ese ubona Niyori we mu rukundo rwe akundana ndetse na Nyambo, ubona ajya kureba akabanza yashyiramo akantu k'inyurabwenge? Guys, ndagusaba ibitekerezo byawe. Ese Ive we, ko tuzi ko aba ashaka kugira ngo abe yatandukanya Nyambo ndetse na Niyori, ese ubona Ive we mu kugira ngo abe yapanga umupango wo kuba yatandukanya Niyori ndetse na Nyambo, ubona Ive we abanza yatekereza kabiri, akabanza yashyiramo ubwenge? Ese Ive we mubona mu gihe azaba yatandukanyije Niyori na Nyambo, mubona Nyambo we azongera kuba yamukunda? Ese ubona Nyambo yemera gukundana na Ive? Guys, biragoye, kandi turabizi ko Ive nibyo aba ari guharanira umunsi ku munsi. Ese guys, twigarukiye mu mujyi, ese ubona Kiramani we mu gihe Queen azaba yavumbuye ko ari Kiramani baziye gufatira irembo iwabo, ubona Kiramani we bazamwemera? Ese ubona Queen we azemera umuntu wo batigeze banakundanaho n'umunsi n'umwe? Ese guys, ubona bishoboka? Ndagusaba ibitekerezo byawe. Ese Gahima we, twigarukiye kwa Gahima, mubona umwanzuro we yafashe wo kuba yabyara umwana hanze akamuzana mu rugo, Jojo akamurera, ubona Gahima we umwanzuro yafashe ari umwanzuro wa kigabo? Ese Gahima uwo mwana yaba agiye kumubyarana na Dete koko, kandi azi neza ko ibyago biba biri muri uriya mudugudu byose ari Dete ubiteza? Guys, ndagusaba ibitekerezo byawe rero nimba uri umukunzi w'Ibanga. Kandi murabizi ko twebwe tudatinda mu magambo, murabizi ko ibikorwa byose tuba turi gukora umunsi ku munsi aribyo byivugira, murabizi ko filime yanyu Ibanga tugiye tuyisondeka, murabizi ko mwebwe mukunda Ibanga, muri abantu b'agaciro. Kandi ikintu cya mbere nkusaba ni ukuba wakora subscribe no kuri Vinke Empire, ndetse ukanatanga ibitekerezo byawe, ukambwira ukuntu uba wiyumva kuri filime yacu Ibanga. Kandi guys, nagutindiye, ndagushimira kuba ukunda Ibanga.